Ni inyubako yo kwa Makuza iherereye mu mujyi wa Kigali rwagati. Mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu nibwo yaje gufatwa n'inkongi y'umuriro ku gice cyo hasi ahazwi nko kuri Kamiri. Abari hafi aha mu gihe y'inkongi yabaga bavuga ko byaba byatewe na gaze nk'uko babigarukagaho. Yaba ari gaze bavuga ko byahereye muri zero, ariko njyewe aho nageze nigereye nabonaga ari ku gice cyo kuri Kameria, nabonaga umuriro usohoka mwinshi n'imyotsi mu gikoni cyo muri Kameria. Niho inkongi yaturutse muri restora. Kwinjira imbere byahise biba ikibazo, ntago nyine wari kubona umuriro kungara ubunini bwawo cyangwa ubwinshi bwawo, kubera ko nyine hahiyemo hagati. Nyine urabona hano hejuru habamo n'abahinde, habamo n'abandi batuyemo nyine basanzwe bararamo, hari n'abatari babimenye, hari n'ababyutse basanga kizimyamwoto zahageze batazi uko byagenze. Aya makuru njyewe nari nazindutse kubera ko nkorera hano muri koperative, nyine ucuruza amatelefoni ahangaha. Uro nyine twazindutse mu gitondo, wagiye nari mpagaze hariya tugiye kubona, tubona nyine imyotsi irimo iracumba nyine hano hantu harimo hashya nyine ku nzu y'Amakuza. Inkongi kugeza n'ubungubu ntabwo twari twamenye ikintu cyayiteye, wenda ashobora kuba ari amagaze yaturitse. Kubwo twagiye kubona tubona nyine imyotsi irimo iracumba inyuma bigira, ntabwo twabashe kwinjira ngo tujyemo imbere, ntabwo byari byemewe kuko bari bamaze kuzimya kukupa umuriro. Ni igice cyo haruguru, hari kuri Kameria, hari muri zeri imbere ya tuwareti, hari niho cyari niho habanjije gushya. Ni myinshi cyane yabishe, bamwe babuze n'inzira atabona, byari ibintu bikomeye cyane nyine gusohokamo, byari ibintu bikomeye ku buryo ntago gusohokamo ahantu hatabona, nta toroshi ufite, kandi bose barafite igihunga cyo kugira ngo bahunge nyine bagende. Umunyamakuru wa BTN TV yifuje kumenya icyaba cyateye iyi nkongi ahamagara umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyarugenge gusa ntibyadukundira. Ariko abaturage bashimiye polisi uburyo ki yaje guhita itabara, bikarangira nta muntu n'umwe uhagiriye ikibazo ndetse kandi iyi nkongi ikaza guhoshwa. Ngende Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ni bamwe mu bagabo bo mu murenge wa Kamubuga w'akarere ka Gakenke bavuga ko hari abagore bakitwaza ko bahawe ijambo maze bigatuma bitwara nabi, bamwe bagataha mu gicuku bavuye mu tubari ndetse ngo bakanahohotera abagabo babo. Abagabo nabo ngo kubera kwihagararaho bakagira ipfunwe ryo kuvuga ko bahohotewe n'abagore, batinya gusekwa maze bagahitamo kwicecekera bakaruca bakarumira, maze ngo amarira yabo agatemba ajya mu nda. Bo bumva ngo bahawe ijambo bakashaka kuvuga ko nihagira umuntu uvuga umugore ngo leta iraza, ngo mvuga se ngo uhita ujya kuririmba, ngo mvuga ngo tujya kuririmba, ugasanga abagabo bamwe hariho n'abagabo bakubitwa bagakubitwa pe ntibanavuge kuko kuri nawe urabona umugabo wavuye iwe yagiye kurega ku murenge umugore yankubise n'amudugudu uramuseka n'abaturanyi, dupfa nk'abagabo nyine ubwo nuko tukamirirana amarira yacu nuko abameze uhohoterwa byo uhohoterwa utahohoterwa. Abagabo bagiraga isoni ryo kuvuga ikibazo bagize. Kuba abagabo bacha bugufiya ni ukubera ku rwego rw'abagore rwazamutse. Ubwo tugahitamo guca bugufi kugira ngo byibuze, iyo ubuze umugore bucayegeze kuri ribu. Kuvuga utaho kugira ngo bagende bamvuge bamezemo, reka nemeregwe neza. Naho tegujya abagore ribaho. Ku rundi ruhande aba bagabo baranavuga ko bitewe n'imyifatire mibi ya bamwe mu bagore bigeza naho bahohotera abagabo babo, ngo bituma hari bamwe mu bagabo bafata icyemezo cyo guheza abagore babo ku mitungo imwe n'imwe. Ni ukuvuga ngo none se nk'umugore uje mu gitondo isangaye saa sita z'ijoro bavuga ko wari umugore wawe mwarasezeranye mu by'ukuri, ushobora kugura rero wa murima ugura ukamuhisha n'umwereka, ugasanga kurushije uburakari waramushatse yamaze ukabona yatangiye gutera amarere yo hejuru. Waba uri umugabo wenda ufite nk'ibihumbi bya 500 hari ibindi wamuguriye atariho agaciro, ukavuga uti ibi bintu kankigure niyo nacandika ku mwana nyamaze uyu mugore arya azanyihindu. Ku ruhande rw'abagore bo baravuga ko ihohoterwa rikorwa ku mpande zombi, haba ku bagabo ndetse no ku bagore, gusa ngo bigaterwa n'imibanire hagati y'abashakanye kuko nk'iyo babana batumvikana ariho haturuka amakimbirane ndetse no guhezwa ku mitungo. Abagabo barahohoterwa n'abagore bagahohoterwa, usanga biri mu mpande zombi. Abagore bahezwa ku mutungo, wenda ni nko kuvuga nk'uko abaguze nk'iyo sambu niba ari yabo nyirizina nyirizina ikaba ataye imwandikaho abayimuhesha. Hari abagore bamwe baja mu kabari bakanywa agacupa bakagira se wende abagore ku ruhande wende bashoreka, ubwo niyo makimbirane aba mu.
Umuyobozi w'akarere ka Gakenke madame Mukanda Yisenga Vestine nawe yemeza ko mu ngo zimwe na zimwe hari ahakiboneka ihohoterwa ku mpande zombi haba ku bagore ndetse no ku bagabo gusa ngo ubuyobozi n'abafatanyabikorwa bagerageza kwigisha no gusaba abashakanye kumvikana no kugirana ibiganiro kugira ngo bubake umuryango utuje kandi utekanye birinde ihohoterwa ryari ryo ryose. Ubuhiri hohoterwa ryo mu ngo twemera yuko ryabaho mu buryo bwose bishobora kuba guhohotera abagore. Gusa kenshi bikunze kuvuga ko ari abagore kubera ko umubare mwinshi ari bo, umubare mwinshi ni bo. Ariko birashoboka cyane rwose yuko n'abagabo bahohoterwa babahari. Hari n'igihe umugore aza gutyo akakubwira ikibazo ukagira ngo arababaye cyane wagere ugasanga ahubwo umugabo yarashize. Rero byo ni ibintu biba bihari mu ngo zimwe na zimwe. Nubwo wenda usanga imibare myinshi ari abagore baba bahohotewe cyane ariko n'abagabo barahohoterwa. Nta kindi turabigisha. Bigisha kugira urukundo mu muryango ariko noneho no kongera ibiganiro. Buriya umugore n'umugabo bataganira ntatera mbere kuko ntabwo baba bameze nk'aho ari ingo ebyiri zibana muri rumwe. Hari naho dusanga ngo umugore yaba mu cyumba cye umugabo aba mu cyumba cye, mu by'ukuri urumva ni nk'ingo ebyiri mu rugo rumwe. Rero ibyo ngibyo hari aho biri ariko turacyigisha kwigisha ni uguhozaho kandi hari n'ababigezeho bafite ingo nziza babera abandi urugero nabo tujye tubasaba yuko babafashe. Dufite inshuti z'umuryango haba hari na n'iyi miryango byinshi y'amadini n'amatorero usanga rero tubasaba kubagana kugira ngo babafashe. Ibikorwa by'ihohoterwa kutumvikana ndetse n'amakimbirane bikiboneka hagati y'umugabo n'umugore mu ngo zimwe na zimwe bikunze kumvikana hirya no hino mu gihugu gusaba abaturage bo mu murenge wa Kamubuga w'akarere ka Gakenke bemeza ko bigira ingaruka zikomeye mu miryango irangwamo ibyo bikorwa ndetse n'abana bayivukamo bakahahurira n'ibibazo bikomeye. Ingaruka ziba ku muryango abana babyaye babakomoka bagira ibibazo ntibakura neza baragwingira amashuri ntibabakize urumva nyine batakaza amashuri kubera ko umugabo n'umugore batari kumvikana. Gasto ni Rembere BTN TV. Ni Mukandekezi Makiri utuye mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri. Umaze igihe gisaga imyaka 6 afite ikibazo cy'uburwayi nk'uko agiye kubasobanura iby'ubu burwayi bwe. Yewe ikibazo mfite ni cy'uburwayi maranye imyaka 6 narwaye igisimba mu itako cyaseseye mu magufa y'itako ndivuza ariko imiti bampa ntacyo imarira. Nagiye Musheri bamataransiferi njya Nyagatare bancisha mu cyuma uburwayi barabubona bamaze kububona banyohereza i Kanombe. Banyohereje i Kanombe ngeze i Kanombe nsaga icyuma cyarapfuye bampa indi taransiferi yo kunsubizayo mbura ubushobozi bwo kunsubizayo. Ubwo mba mu rugo gutyo abagira neza nibo banzanira inkwi bakanzanira amazi bakanzanira utwo kurya nta kintu nimarira ndi umwe mu rugo singira umfasha n'abaturage gusa banyitungiye n'Imana yo mu ijuru. None nshaka ubufasha kugira ngo munyunganire mumfashe ndebe ko nakwivuza ngakira kuko ndacakunze gukorera igihugu. Ubuyobozi umuyobozi w'umudugudu arabizi uko mpara nivuza arakuzi ariko nta bushobozi bamfasha nta kintu bamfasha nabuze ubushobozi. Njyewe icyo nshaka ni ukugira ngo Leta y'u Rwanda imfashe nivuze ndebe ko nakira ngakorera igihugu. Ibi kandi bikomeza bishimangirwa na bamwe mu baturanyi be bagasaba ko abagira neza bagiye batandukanye ndetse n'inzego z'ubuyobozi bakagombye kuba bagira icyo bakora kugira ngo uyu mubyeyi ashobore kuba yavurwa akiri. Uyu muturanyi wacu ikibazo afite ni cy'uburwayi amaranye imyaka 6 akaba yarahawe transfer yo kumugeza kwa muganga i Kanombe akabura ubushobozi bwa mugezayo. Imana imufashije akabona umufasha yagera kwa muganga i Kanombe. No kurya agomba gutungwa nabo hanze nta kintu yifitiye yewe n'amazi kuyabona n'umugira neza akamuheza nk'utuzi cyo twakwifuza no kuyabona umufasha akagera kwa muganga. Remi Ngabo nziza BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri. Ibikorwa byo kwamamaza umukandida ku mwanya w'umukuru w'igihugu ndetse n'abadepite mu ishyaka Green Party byakomereje mu karere ka Rutsiro aho Dr. Frank Habineza uri kwiyamamariza kuyobora u Rwanda yemereye abaturage bo muri aka gasante ka Gasiza
ko mu gihe baramuka bamutoye yabubakira isoko ngo maze bakareka gukomeza gucururiza hanze ngo imvurigwa ikanyagira ibicuruzwa byabo. Yeye mwemeye kutwubakira isoko kuko bitewe n'iri zuba rebe ikintu twandagaye tumerewe nabi, ariko avuze neza ko agomba kutwubakira isoko ngo rigezweho mbese ubwo nabi dukorera tuzamutora. Yari ubucuruza mutorijana kuko azavuze ko azanaza no kudushimira bitewe n'icyizere tuzaba twamugiriye. Twabyakiye neza nkuko n'ubundi babaye kutubwira ko bazatwubakira rino soko. Turaza n'ubundi izuba rikirirwa ryatwishe bitewe n'uko batubakiye, imvura yagwa tukabura aho twugama. Ubwo rero bibaye byiza kwazatora neza ko bakazatwubakira isoko. Bamwe mu baturage bari bitabiriye igikorwa cyo kwamamaza umukandida ku mwanya wa perezida Dr. Frank Habineza bavuze ko badashidikanya bazamutora. Tuzamutora dutora kuri Kagoma. Nzamutora pe, nzamutora kuko mfite ubushobozi bwo kumutora n'umuryango wanjye. Yego, tuzatora Habineza Frank kugira ngo abashe kutwubakira rino soko ryacu rya Gisizi. Dr. Frank Habineza ubwo yabagezagaho rero imigabo n'imigambi yabemereye ko mu gihe baramuka bamutoye yabubakira iri soko nk'uko nawe abigarukaho. Nanone muri gahunda zacu nziza dufite bambwiye ko mufite ikibazo cy'iri soko ritubakiye. Ibyo nabyo ni mutugirira icyizere mu nzego zitandukanye, ari mu nteko muzi ko abadepite ari batora ingengo y'imari y'igihugu. Buri gihe twazaga inaha turi abadepite mwatubwiraga ibitekerezo tukagenda tukabyinjizamo mu ngengo y'imari bigatorwa, kuko mu ngengo y'imari y'igihugu ikorwa hari ibyo akarere gategura kakabiha minaroko, minaroko ikabyohereza muri minisiteri y'imari. Hari ibyo perezida wa repubulika asezeranya abaturage nayo byinjiramo, hari ibyo abadepite babwirwa n'abaturage nayo byinjira mu ngengo y'imari. So murabyumva, ubu noneho tuje hano tubasaba amaji yo kuba abadepite, tubasaba n'amaji yo kuba perezida wa repubulika. Byose ni mu bikora, n'iri soko mwifuje naryo tuzaryubakira. Umuyobozi ushinzwe ibikorwa byo kwamamaza kandida ku mwanya wa perezida Dr. Frank Habineza yabasobanuriye uburyo bashobora gukoresha bamutora ndetse banatora n'abadepite muri ishaka Green Party. Hazabaho gutora kabiri, hazabaho gutora umukandida ku mwanya wa perezida wa repubulika no kujya mu kindi cyumba gutora abadepite. Ubwo niba bayobora nimugera muri icyo gikorwa muzamenye gahunda, hanyuma mucunge inyoni ya Kagoma mutere igikumwe ahabugenewe. Ntabwo uzatera igikumwe kuri iyo nyoni, ahubwo uzatera igikumwe ahabugenewe harebana n'iyo nyoni ya Kagoma. Muzaba mutoye ishyaka Green Party, mutoye n'abadamu n'abagabo mureba ahangaha. Umugisha dufite hano iwacu urenze kwemera. Ninde udakomye amashamashi meshe kuri Green Party, wallahi wakibara. Njyewe rero ndi Jacques Tuyishime wari uri mu karere ka Rutsiro ndetse na Karongi haba ibikorwa byo kwamamaza umukandida Dr. Frank Habineza mu ishyaka Green Party byakomereje kuri uyu munsi.